tujyogana ku jambo ry'Imana rivuga ngo y'urugamba rukomeye Imana irigaragaza. Y'urugamba rwakomeye Imana iraza. Ibibazo byakubanye byinshi uwiteka araseruka. Daniyeli ari mu rwobo rw'intare Imana yaragaragaye. Shadirake, Meshaki na Abedenego bari mu itanura ry'umuriro bakongeje inshuro zirindwi Imana yaragaragaye. Umwami wari wamushyize mu muriro abibonye aravuga ngo ko twashyizemo abantu batatu mu muriro wa kane ajata ngo ariko ibyo ari byose ndabona asa n'umwana w'iki umwana w'Imana ari hano. Y'urugamba rukomeye Imana iraseruka. Nta kintu kibabaza Imana nko kubona umwana wayo ababara. Imana ibabarana natwe. Ntabwo yifuza ko tubabara, yifuza ko duhabwa umucyo, yifuza ko tunezererwa. Nacyo yaturemeye kugira ngo tuyihimbaze, tuve ngo Imana ntihabwe icyubahiro. Icyo ni cyo Imana yaturemeye kugira ngo tuyihimbaze, maze ubundi yishime inezerwe nayo igabe. Niba se umwana w'umuntu umwami iyo bamutaramiraga yaranezerwa, agatangira kugaba amashyo n'imisozi. Imana Data wa twese yaremye amashyo n'imisozi kukitatanga. Ibyo gutangira bifite. Niba ugira ngo nakubeshya, uze gusoma Zaburi ya 24. Urasanga Imana isi n'ibiyuzi ari ibyande, ari ibyayo. Kandi irabitanga, ibiha abikunda. Mukozi w'Imana wese, dusome ijambo ry'Imana dusanga mu kuva bice 14, murongo wa 19, ageze 31 ahantu asa nk'aho ari hari, harimo ariko yihute. Ufite ijwi ryihuta, uzi gusoma yihuse, dusomere kuva 14. Umurongo wa 19 ageze kuri 31. Tuza twirukane Satani n'uwasigaye ashaka umuryango afumira amagenda. Tumaze iminsi turi mu masengesho, ntabwo Satani agomba kudutera ubwoba. Kuva igice cya 14 murongo wa 19 kugeza ku 31. Ijambo ry'Imana avuga ngo marayika w'Imana wajyaga imbere y'ingabo z'Abisirayeli arahava ajya inyuma yabo, ya nkingi y'igicu iva imbere yabo ihagarara inyuma yabo, ajya hagati y'ingabo y'Abanyegiputa n'iz'Abisirayeli. Bariya ibabera igicu n'umwijima, abandi babera umucyo ubamurikira nijoro, ntibagererana iryo joro ryose. Mose arambura ukuboko hejuru y'inyanja, Uwiteka ahuhisha umuyaga mwinshi uvuye iburasirazuba ijoro ryose, usubiza inyanja inyuma amazi uyagabanyamo kabiri, maze hagati yaho yarari hahinduka ubutaka bwumutse. Abisirayeli bajyaga mu nyanja hagati baca nko ku butaka, amazi abera nk'inkike iburyo n'ibumoso. Abanyegiputa barabakurikira, amafarashi ya Farawo yose n'amagare ye n'abahetswe n'amafarashi be bijya mu nyanja hagati bibakurikiye. Mu gicuku cya nyuma Uwiteka yitamuriye mu nkingi y'umuriro n'igicu, yitegereza ingabo z'Abanyegiputa bacikamo igikuba. Akura inziga ku magare yabo, bituma akururika aruhije cyane. Abanyegiputa baravugana bati, duhunge Abisirayeli kuko Uwiteka abarengera akarwanya Abanyegiputa. Uwiteka abwira Mose ati, rambura ukuboko hejuru y'inyanja, amazi asubireyo agiye ku Banyegiputa no ku magare yabo no kubahetswe n'amafarashi yabo. Mose arambura ukuboko hejuru y'inyanja, mu museke inyanja isubizwamo guhurura kwayo, Abanyegiputa barayihunga. Uwiteka akunkumurira Abanyegiputa hagati y'inyanja, amazi asubira hayo arenga ku magare no kubahetswe n'amafarashi no ku ngabo za Farawo zose zari zigiye mu nyanja zikurikiye Abisirayeli. Ntiharokoka n'umwe muri bo, ariko Abisirayeli bacaga hagati mu nyanja nko ku butaka, amazi ababera nk'inkike iburyo n'ibumoso. Uko niko kuri uwo munsi Uwiteka yakijije Abisirayeli Abanyegiputa. Abisirayeli babona intumbi z'Abanyegiputa ku nkombe y'inyanja. Abisirayeli babona ibikomeye Uwiteka yakoresheje imbaraga ze ku Banyegiputa. Ubwo bwoko butinya Uwiteka kandi bizera Uwiteka n'umugaragu we Mose. Amen. Amen. Amashyi ku Uwiteka Imana yacu. Izo nkuru murazizi mwese, ni inkuru z'Abisirayeli. Mwibuka turi ku mutwe w'amagambo uvuga ngo iyo urugamba rukomeye Uwiteka agira gute, aritamurura. Iyo urugamba rukomeye Uwiteka arigaragaza, Uwiteka aratabara. Haleluya. Niba ufite urugamba rukomeye uyu munsi, Imana Data wa twese, Imana nkorera irigaragaza, uhumure. Amina.
urugamiye rwakomeye Imana iragaragara kandi ikarwana nk'intwari. Uwiteka ni intwari ku rugamba, ntajya agira gute, ntajya aneshwa, ntajya aruha, ntajya ananiwe, nta n'ubwo atira amaboko, nta n'ubwo ajya gutira ingabo. Nk'uko mu Rwanda rwo hambere bagiye gutira ingabo z'ibihugu bingahe, 12 ariko baranga baraneshwa. N'Uwiteka ntajya atira ingabo, we arwana nk'intwari kandi akanesha. Imana ishimwe. Abisirayeli babaye abacakara cyangwa se ibiretwa mu gihugu cya Egiputa imyaka myinshi. Muzi mwese, igihe cy'Imana kigeze, ituma Mose ngo najya kubacyura ibitangaza bakorekwa kwa Farawo. Ibitangaza bimaze gukoreka, duhereye ku murongo wa 19 twasomye, ibice 12 byo kuva, Imana ibwira Mose ngo abantu banjye bajyane, nibajya kugera ku nyanja bakambika aho ngaho, nzababwira icyo nzakora. Ndashaka kuyesheza icyubahiro kuri Farawo n'abahetswe n'amagari ye n'abagendera ku mafarashi be n'ingabo ze zose. Ndashaka kuziyeshezaho icyubahiro uyu munsi, hanyuma muri Egiputa yamenyekane ku Uwiteka ari we ki, ari we Mana, nk'uko uyu munsi ari bubikore. Mose aragenda akambika n'Abisiraheli hafi n'inyanja itukura. Ingabo za Farawo ngabyutse hamagara abatware be n'ingabo ze, ngaravuga ati yemwe yemwe, twakoze ibiki kugira ngo tureke Abisiraheli bagende baducike kandi bajya kwadukorera uburetwa, bagakora nta n'inganagano twabahaye, bakamuma amatafari yacu, reka tubakurikire tujye kubagarura. Urugendo rw'Abisiraheli mu butayu bava muri Egiputa bajya muri Isiraheli rumeze nk'urugendo wawucamo muri inzira y'agakiza, birageranywa n'ikimwe. Nimvuga urugendo rw'Abisiraheli va muri Egiputa rujya mu gihugu cy'isezerano, nawe mvuga urugendo rwawe rwo mu gakiza uva muri Egiputa cyangwa se mu byaha ujya mu gihugu cy'isezerano cy'igihugu cy'ijuru. Imana ishimwe. Hanyuma ngo baragenda bakambika hafi n'inyanja, Abegiputa abo kwa Farawo barabakurikira n'ingabo n'amagare menshi cyane. Ngo yari afite amagare 600 n'ingabo nyinshi n'amafarashi menshi bakurikira Abisiraheli. Iyo twakijijwe, Satani ntabwo ahagarara akomeza akagira gute akadukurikira muri urugendo turimo rujya mu gihugu cy'isezerano. Ntaryama, ntatuza, atuza ruko ageze bamwe asubiza inyuma akabakurura akabasubiza mu byaha. Ariko ubundi hari ku rugamba rwana. Niyo mpamvu natwe tugomba gusinzira, tugomba guhora tugira gute, turwana tumurwanya. Ijambo ry'Imana ivuga ngo nimurwanye Satani nawe azabagera gute, azabahunga. Mwegere Imana nawe izagera gute, izabegera. Satani ntajya asinzira, ntaryama, ntaruhuka, namwe ntimukarya mujye mumenya ko turi kuki, turi ku rugamba. Imana ntihabwe icyubahiro. Abana b'Imana bagiye kubona ngo na Farawo n'amagari n'ingabo zirabakurikiranye. Imbere yabo hari inyanja itukura, Imana n'impande hari imisozi, inyuma yabo hari Farawo. Ari we wakora iki? Ari jyewe nareba hejuru. Imbere haragoswe, inyuma haragoswe, ibumoso haragoswe, hirya haragoswe, kuzimu ntiwajyayo. Hasigaye kureba hehe? Ugatabaza iyo mu ijuru. Iyo byakomeye ujye utabaza nde? Iyo byakomeye Imana nibwo yigaragaza, nibwo iseruka. Hari utugerageza dutoya Imana tureka kugira ngo duhure natwo, tubashe gukomera, tubashe kurwana intambara tuyimenye. Buriya ngo Imana impamvu itishe Abayebusi n'Abamori n'Abaheti n'Abahivi n'abandi ari amoko muzi mwese Abisirayeli barwanyije, ngo kwari kugira ngo itoze abana b'Abisirayeli bamenye kurwana iki? Urugamba. Kubera yuko bari binjiye mu gihugu cy'isezerano batararwanye, bari bakira abana. Mwibuka yuko Yorodani yambutswe na Kalebu na Yoshua mu bantu bakuru, abandi bose bakuru harimo na Mose wabo basigaye hakurya ya ryari ya Yorodani, ntawe ugeze yambuka. Murabyibuka ibyo ngibyo? Hambuka Kalebu na Yoshua n'abana bategereje imyaka 20. Hanyuma Imana irareka hasigara amahanga makeya kugira ngo babashe kurwana nabo, babigisha urugamba mu gihe kizaza, bazabe baratojwe n'abasirikare bakomeye, babashe kujya banesha n'andi mahanga akomeye. Hari natwe tugerageza Imana turekera kugira ngo duhure natwo, tubashe kwiga gusenga, tubashe kwiga kwiyiriza. Haleluya. Imana igire kugira ngo tubashe kuranzwa, tubashe kwiga kugira ngo tukurwana urugamba. Imana nishimwe. Hanyuma yarajya kumubwira ngo iyo rwakomeye ntihigaragarire. Yari dutoya cyane, iguha imbaraga zikomera kugira ngo ubashe kurwana utsinde. Ariko iyo rwakomeye, marayika Mikayeli agera gute yemwe? Marayika nde? Ni umarayika wa mu ijuru ufite inkota zaka imiruho usinde kurwanira abana b'Imana iyo byakomeye. Uwo niwe warwanye Daniyeli ubwo yari amaze iminsi 21 asenga, ibisubizo byo byaraheze hehe? Byaraheze mu kirere, ingabo za Medina na Peresi zarabiheranye. Imana yohereza marayika w'umurwanyi cyane uba mu ijuru, ari niwe warwanye na Satani. Ya ntambara muzi, Satani ubwo yari yarakiri marayika mu gihugu cyo mu ijuru, marayika Mikayeli niwe warwanye nawe, aramunesha Satani amanukana n'ingabo ze. Kimwe cya gatatu cy'abamarayika tusiga twita abadayimoni munsi bari abamarayika kera. Imana ishimwe. Marayika Mikayeli yabonye rwakomeye, aravuga, aroherezwa n'Imana akavuga ati hari umwana wanjye ku isi watabara, manuka ujye kurwana urugamba byakomeye. Hari ubwo turwana rw'amashengesho, ariko araho ugera ukumva ucitse intege no gusenga bikananirana. Ubu aha ngaha wasanga hari umuntu tumaze iminsi 20, ejo ni umunsi wa nyuma 21 turi masengesho twiyiriza. Ubu wasanga hari umuntu wananiwe ku munsi wa 10, wananiwe ku wa 15,
wananire kwa 20 uyu munsi wasanga n'urundi rwivemo dusigaje umunsu hari je dusenga amasengesho twagira ukumvurana niwe hari je dusenga amasengesho kwa nibigegezo biriyongereye mabwira irindi banga iyo dusenga cyane ngo satana yagira gute arusho kudutera harwaje ngamba ako se ko ndi mu masengesho kubera iki ngira ibitero byinshi nyine uri mu masengesho uri ku rugamba rwana iyo umuntu ari mu masengesho ari kuki abari ku rugamba hari urwana wenyine se iyo urwana ufite n'undi mugira gute murwana nawe byanga bikunzura murwanya nawe akajya gutaka kurwanya ni ihame ryo kurwana kwa bakristo na satani tugomba kurwana nawe tukamunesha imana nishimwe iyo turi ku rugamba rero iyo byakomeye imana yohereza marayika nde mikayire marayika mikayire amanuka n'inkota akaza akarwana niwe warwanya satani amukura mu ijuru ari umarayika na kimwe cya gatatu cy'ingabo zo mu ijuru zari abamarayika zahinze abadayimoni abajugunya hasi uwo niwe warwanya daniyeli ibisubizo bye byahezehe mu kirere ingabo z'abamedi n'abaperesi zarabifashe kandi yarasengaga yaramaze iminsi 21 asenga nk'iyo umaze usenga ariko ndajya nkubwire ngo kuri wa munsi ubwo wari waheranye ibisubizo bye nibwo imana yatumye marayika mikayire araza kuboza ibya daniyeli byari byahagamye mu kirere mwibuke turi iminsi 21 yo gusenga no kwiriza kugira ngo tubashe kumanuza ibyacu ibyo satani yahejeje hehe mu kirere hari amasezerano yawe yaheze hari ibyawe byaheze nawe urabizi cyane nange hari ibyanyenzi ariko turi masengesho iminsi 21 kugira ngo turwane na satani aho tunanirwa marayika mikayira manuke adufashe kurwana ibyacu byanga byakunda bigire gute bimanuke amina ingabo rero z'abisere cyangwa se abana bayisere bageze ku nyanja ngo farawo arabatugatuga batugira he ku nyanja arababyiga araza yirukanka bashye ubwoba batangiye kubwira Mose ibyo ariko tumaba ariko se uyu munsi iyo turekera muri Egiputa uyu munsi watanyana kugira ngo twishike n'abanyegiputa uzi ukuntu twari tubaye hariya neza inyuma none tujyane kugira ngo tugwe mu butayi wa iyo turekera muri Egiputa tukagwe ntamva zari ziriyo Mose atakambira Imana yambwira ngo Mose kubera icyo ntakambiye bwira abisere bakomeze bagira gute bwira abisere bakomeze bagira gute bakomeze bagende nuko Imana yabwiye nde Mose kubera icyo ntakambiye Mose bwira abisere bakomeze bagende urugamba rwana n'urwanya ndaruzi uzaneshwa ntuzemere kuneshwa wowe uzakomeze ugende uzakomeze usenge uzakomeze ukiranuke uzakomeze wirinde uzakomeze uhamagare mu ijuru Imana izahohereza marayika azagire gutakurwanirira ijambo twasomye yatubwiye ngo inkingi y'igicu ivi imbere y'abisiraheli subira hehe inyuma yabo marayika uri imbere yabo avi imbere uri imbere yabo avi imbere subira hehe Imana ihindura imirwano ubundi inkingi y'icyo yajyaga imbere y'abisiraheli na marayika yajyaga imbere y'abisiraheli akabarwanirira ariko ngo mu gicuku cyanyuma mu gicuku cya ryari mu gicuku cya ryari iyo byakomeye mu gicuku cyanyuma muri stock yashizemo akawunga n'imiceri muri stock byashizemo umwana ejo bazamwirukana bagwaye barwandika bati n'udatanga minirivare rero tuzamwirukana kwishuri bakwirukanye bameze minirivare warwaye warembye nta n'uri kujyamurira n'amazi yo kunywa uri mu nzu ya wenyine icyo nicyo gicuku cya nyuma nicyo gicuku cya ryari cyagiye waremberejwe uri ku kabirembe byakugoye ibintu byo bihita ngo gicuku cya ryari cya nyuma aho niho Imana yitamuye haleluya mu gicuku cya ryari mu murongo wa 24 haravuga ngo mu gicuku cya nyuma uwiteka yitamuruye mu nkingi y'umuriro n'igicu yitegereza ingabo z'abanyagiputa zicikamo igiku mu gicuku cya nyuma ntabwo ari icya mbere nababwiye ngo uwiteka atabara ku munota wa nyuma byakomeye nibwo marayika mikayire amanuka n'inkota yakumira akamanuka ku isi akajya kurwanya abana b'imana mu gicuku cya nyuma nibwo imana yitamuriye mu nkingi y'iki y'igicu n'umuriro hanyuma ngo yitegereza ingabo z'abanyegiputa aravuga ati mwibeshye aba ntibavumika n'ubwoko budakurikirwa n'abana banjye nijye wabihamagariye mbakura muri uriya bakaridayi nkoresha aburahamu umugaragu wanjye ntacyo wabatwara hanyuma ngo uwiteka arabitegereza gusa nta kindi yakoze hari igihe Imana ihagarara mu ijuru ikareba ibiri ku isi bikikuraho bikagenda uwiteka arabitegereza ngo bacikamo igiki igikuba baravurungana barangiza abwira Mose Mose icyo ufite mu ntoki ni inkoni yerekeje ijuru y'inyanja Mose yitunga ijuru y'inyanja maze ngo Imana izana umuyaga w'iburasirazuba uhindura amazi hano ibumoso n'undi uraza uhindura amazi iburyo ngo abisiraheli bamukanga bamukira ku kiyemwe nimumbwire turi kumwe turafatanya twese bamukanga bamukira ku ki ku butaka barambuka abana b'Imana bagira gute barambuka uyu munsi turambuka mu izina rya Yesu
abadayimoni bari bapfuye nabyiboneye uyu munsi turambuka abana b'imana barambuka nk'abambukira ku butaka baragenda maze farati yenga nanjye mbakurikire hari abakwigana batazeho waciye wiriwe hano ukubye amabiri uhamagara mu ijuru abandi bari mu kabari barimo baranywa nibakubona mu kanya baraza bakwigeranye bagira ngo muri umwe ntago muri bamwe ntago turi bamwe nabo imana nishimwe barangije ngo mu gicuku cya nyuma imana nabitegeze bacikamo igikuba hanyuma imana ibanangira umutima bakurikira za ngabo zahe zahise nabo biroha mu mazi bageze mu mazi abandi baramaze kwambuka kubera ko marayika yasubiye inyuma icyo yakoze yashyize igikuta hagati y'abisiraheli n'abanyagiputa ya nkingi cyayijyanye inyuma kwari kugira ngo ikingirize abana b'imana abanza bakora iby'imana yateguye bambuka inyanja abandi ngo bibiliya yatubwiye ngo ku bisiraheli ya nkingi y'icyo babereye umuriro cyangwa urumuri hanyuma ku banyagiputa ya nkingi yababereye iki niba mwakurikiye umwijima imana iragukingiriza imana iragushyiraho uburinzi imana iragushyiraho inkingi y'igicu imana iritegereza irebe ibikurwanya ibirwanye imana irakwambutsa ibigukurikira ibikubite mu nyanja ibyiciro mu munsi hanyuma abangaba basigara mu mwijima abandi bagendera n'umucyo bambuka inyanja bageze hakurya imana ikoreho ya nkingi barambuka baza bakurikira bati hehe tubakurikire twabonye bajya gusenga reka tubakurikire barabakurikira bageze mu nyanja hagati imana ibwira mose ngo ngira urambure ya nkuni yawe hejuru y'inyanja maze amazi abagwire mose agira gutya inyanja ngo ndategetse ibyarwanyaga abana b'imana bikunkumurikiye mu nyanja ijambo ry'imana rambwiye ngo maze uwiteka akunkumurira agira gute akunkumurira ingabo za farawo n'amagari ye n'abahetswe n'amafarashi bose bakunkumurikira hehe mu mazi abadayimoni bari bakunkumuritse na n'uyu munsi barongeye bakunkumurike imana ibakunkumura hehe mu mazi bagezemo amazi araza arabatwikira ngo nta n'umwe wagize gute yemwe nta n'umwe barakotse ibyo ni by'imana ibikora uyu munsi nabyiboneye n'amaso yanjye abadayimoni barakunkumuritse bakoresha no kwambara ubusa n'imyaka iyo byose bipfa ubusa bantega mu modoka nageze hano amahoro n'ubundi ngira ngende yandi kandi nzabaho nawe uzarama ntacyo uzaba ngo mose we mpamvu ntakiraniye bwira abisirayeli bakomeze urugendo ari kumwe nabo mu rugendo rwawe yesu arahari niwe ntwari ku rugamba mu rugendo rwa marayika ahora atumwa kugira ngo akurwanire mu rugendo rwawe uwiteka ajya aca inzira aho zitari njya mbwira abantu n'imana ibasha gushinga akabuye hano igatambuka kandi ikagushinga ku kandi igatambuka kandi ikagushisha kuraka ukazavaho ukageraho imana yagize gute aho imana yagambiriye imana igira utubuye twinshi kandi yagizeho abantu ikagutarutsa ikaguhuza n'uwo uzaguha akazi ikagusimbukira no kubera ko uzahurira n'ibyago ikaguhuza n'uwo uzagukonekitinga ku bandi bakaguhesha umugisha buriya ntabwo turusha nko kwiga ntabwo turusha nko amashuri ntabwo turusha nko komoka miryango myiza kugira ngo tubone umugisha ahubwo imana niyo igushingira utubuye kugira ngo iguhuze n'uzaguhesha umugisha ibyo mubimenye nk'ibanga benshi barize ndetse n'aba profeseri babura akazi benshi babonye imiryango ikomeye ariko babura iki babura akazi ariko umunyamugisha niyo wamucurika arongera agahagarara niyo wamushyingura arazuka niyo wamucisha mu mazi igifi kiramumira kikazamurwa hakurya umunyamugisha ntajya mirwanuru n'igifi ngo kimuherane byanga bikunze iyo n'igifi cyaramumize ariko isaha y'imana igeze irategeka kimurwa ku nkombe y'iki y'uruzi hakurya arangije imana yongera umutima ngo nagire ineve aragenda ajya gukora umurimo w'imana umunyamugisha imana imurindira mu mazi imana imurindira mu muriro imana imurindira mu rwobo rw'intare imana imurindira mu barozi imana imurindira mu bapfumu imana imurindira hose kandi akabaho hari umukozi w'imana tujya dusenga rusengera mu itorero yageze gutura ahantu ntuye hariya akagugu ngo arangije ngo abarangi baramuzenguruka ngo abarozi baramuzenguruka n'abapfumu arangije ngo arimuka ati wowe watuye gute ngewe ntabwo nshobora kuyimuka hanyuma se uhabaye gute nifite uburwayi nafite yesu kirisito nimuzimuka abarozi abarozi n'intare ni impyisi impyisi yu kanziti he iragenda ariko iyo ebyiri ukiruka mukayiha umugongo irakurya nabo ni nk'impyisi ntimukajyemo batinya hari imana ireba ingabo z'abanyagiputa zigacikamo igiki iyo ngiyo iboneka ku gicuku cya nyuma iboneka ryari mu gicuku cya nyuma imana iritamurura kandi yitamuriye mu nkingi y'igicu yitamura no mu nkingi y'iki y'umuriro umuriro barawurya umuriro barawisasira umuriro barawiyorosa umuriro barawisiga umuriro ukora iki uratwika yesu yise
Petero nyanga na Yohana ngo nabana bikemwe. Banarigi abana b'inkuba. Inkuba barayagaza. Inkuba barayikama. Inkuba barayirya. Inkuba ikora iki? Inkuba irakubita. Mura bana b'inkuba. Nimuzahunga barose. Ni bana hari na hano nahaguruka ashi. Tangwa ze yihana. Mura w'Imana none ukobora kitumuze mu izina rya Yesu. Mura bana bikemwe. Mura bana b'inkuba. Uje wamagara mu ijuru. Ngo mbose mpavu ntacyane yi. Bira bisere bakomeza urugendo rugenda n'urwanje rugamba n'urwanje. Rugamba urwana ntabwo rugwa n'urwiteka Imana ikomeye. Hallelujah. Uwiteka yitegeze ngo buza abanyegiputa. Ariko hari ijambo ryanejeje rimwe gusa. Ngo uwiteka tumora. Inziga ku magare yawo. Inziga ni nk'iyi ngiyi. Mama yihangane nkoresha igare. Inziga ni nk'izi. Uwiteka agira gute? Arashomora amaze gutomora amaze ngo magare akururika ageza gute? Ariko namwe akurikije biriya. Ngo akururika aruhije cyane. Hariho n'irambo cyane. Ngo akururika ageza gute? Aruhije cyane. Mbega ni nko afata nk'uriya muhungu wa papa kisa. Kamubwira ngo ngo ni kurire iriya bafure. Bera yashobora. Yena nabikoze yakurura gakeya yakururuka akururuka aruhije cyane. Uko niko amagare ya Farao yakururite. Uwiteka ibintu ajya acomora kugira ngo abana be bagire aho yagize gute aho yateguye. Hari ibyo acomora. Uwiteka uretse n'ibintu hari n'abantu burya ajya acomora kugira ngo ukomeze. Niba mutabizi menye uyu munsi. Hari abana acomora. Hallelujah. Hari n'abandi munsi ari bucomore. Amina hari iby'Imana iri butomore hanyuma babantu bakurwanyaga babikora bibaruhije ndetse bibananire ngo akurura inziga ku magare ya Farao ngo maze amagare akururuka aruhije Imana hari abantu igitomora kugira ngo winjire hari abo icomora mu kazi Paul ikagufata ikagira gute Nabasha hopo. Bure harawe ya chomwe. Harabi chomwe na munzu. Hikuwa churumu nga nawaye. Nababu ki imu. Nesho munda watuwa likumwe. Waguzi nzu. Nagura milioni umunani. Ayigura milioni minangu tauna zingahe. Aba haminya barare ya nutuwa ibonye. Ayigura milioni minangu tauna yabijiri inzu ibonye. Nabagari inzu. Nimu kwa nizu unja unu inzu. Nichinu munu ya zamu ya matafari ya Broxima. Ajeje nk'ari hari hari binuze hari hari fan arekeraho ngamafaranga arayo burashira ku isoko hepfo yayo akaba nantu handamye ariko hatuye umwisiraheli nivuga umwisiraheli umvu mu Kristo hakaba nantu handamye aturanye no mu Isiraheli cyangwa mu Kristo udafite ubushobozi bwo kubaka mire destronoma cyangwa retaining wall cyangwa cyagikuta hanyuma Imana izana itomora umuntu mukuraha Irazi muturiza muri akaritsiye ahita abwira wa muntu ngo hano tuhubake undati na mafaranga afite atoke ubwo nta mafaranga ufite ubwo yabwiraga wa mukristo ubwo nta mafaranga ufite wowe icyo ndi bugufashe ngwino unyubakishirize nta mafaranga azagusaba amuha amafaranga aramwizera aragenda gura ibikoresho byose arubaka igikuta cya miliyoni 5 kirangira wa mukristo nta n'igicirageze gute ashizeho kubera ariko gusa kubera ko gusa ya supervising yahagaze akareba ko uko bigira gute uko byena niyo amafaranga yatanze no supervisinga gusa igikuta kirahagarara inzu yari igiye kugwa mu Kristo kandi ifite agaciro imana imushyiraho igikuta iracyubaka wa muntu inzu yaguze miliyoni 52 asubiye kugira ngo amuhe n'uruhushya rwo kugira ngo arangize baramubwira ngo nta ruhushya tugitanga kubera ko umurimo wari wamuzanye imana yari yagize gute wari warangiye Harabana Imana itomora hakurya kugira ngo ikubakire. Umukristo yarubakiwe yaduhaye ubuhamya turumirwa. Iyo nzu yirebye nta miliyoni 8 wangaho. Kandi ikintu gitangaje n'ugiye ngo umuntu wayiguze yari umuswa. Ni umwinjiniyeri, ni n'umukomisiyoneri. Ugurisha amazu ubaka n'amazu. Urumva ko yari umuhanga nabizi. Nicyo gitangaje cyantangaje. Iby'Imana murabyumva ariko. Iby'Imana biteye ubwoba. Igitomora inziga. Igatumikamo umuntu wayo. Hanyuma bo bakabikora bigize gute bibaruhije bikururuka umwana w'Imana akabyina haleluya tuzatamata mu ijuru amina haleluya
imana iyo byakomeye iritamurura inzu y'uwo muntu yari iguye nawe yari mu gitugu cyanyuma ariko imana igira gute irigaragaza mu gitugu cyanyuma izana umuntu atanga miliyoni 50 n'ebyiri n'umuhamya wo kubihana yubaka retaining wall cyangwa cyagikuta ku karere bari bamwe bati nurangiza kubaka retaining wall tuzagwa ikintu cyangwa murangize retaining wall irangiye cyangwa cyagikuta baturabizi hano hantu ntago wahubaka nta n'imodoka kandi koko nta muhanda uhagera miliyoni 50 zingahe wazigabaza cyangwa hari wowe ariko imana irabazana ikabatomora ikabakurana ikabazana kugira ngo bakubakire nibarangiza n'uruhushya barubime aragenda na niyo munsi kizikira aho ngaho kigiye kugwa byone birimo biragwa imvurugwa niko bigenda bigira gute ibigo asigaje urubanza ntihari ya Godiyari asigaje urubanza ruri ahantu ruhanamye niba harimo uwo bavukana hano yihangane dukore umurimo w'imana ko byabayo ntago mbeshye haleluya imana icomora inziga ibikurwanya bigakururika bikananirwa hari igihe byicomeka bikagukurikira bikibaza yuko byagufata umuntu aza akaguhiga akagushaka umwicanya akaguhiga akagushaka imana ikagenda icomoraho gato igacomoraho gato ikamwaka umwana akabanza akajya gushyingura ejo ibyo bakabiteza cyane umunara akabanza akajya mu rukiko kuburana icomora icomora ubu ukaba urimo urasenga nawe urengegeza haleluya icomora ukaba urimo urambika inyanja icomora ukaba urimo urambika inyanja icomora ukaba urimo urambika iki wagera hakurya rero sasa ndavuga warangiza amasengesho y'iminsi 21 ikohereza iki noneho amazi agasurima kamira ibyakugeraho gute ibyakurwanyaga n'ibyaguhigaga ayo mazi nubu aracyahari ya nkingirizo nubu iracyahari wa marayika wagiye inyuma agagenda strategy na niyo munsi aracyahari akora mu bundi buryo ntagikora n'abisirayeli uyu munsi bafite ukuntu bakorana ariko muri iyi minsi nkatwe arakorana n'abandi n'abakristo batwega bicaye aho uyu munsi ufite ubwoba bw'iki ufite ubwoba bw'umurozi ufite ubwoba bw'urupfu ufite ubwoba bw'uzakwica mu muhanda ufite ubwoba bwo kumva hari ubwo gusanga muza akakwica bwira abisirayeli bakomeze iki bakomeze bagende mukomeze mugende mugire ubwoba Imana irabarwanirira. Imana irabakingiye. Imana irabarinze. Imana ifite marayika yashyize inyuma yawe. Hari n'inkingi y'igicu yahashyize. Hari n'ibyacomoye kujya mukomeze ugende. Hari n'ibyizabasubiza ikabagushaho inyuma numara kwamuka. Kuko ni Imana yabivuze ntabwo igibeshye. Haleluya. Nimushikame barakore turwane urugamba mwigira ubwoba. Nabwiye ngo Satani ameze nk'impyisi. Arya uwuhunze. Ariko umuhasa amaso. Ntibarebane. Impyisi igira umuntu mumaso babaye mashyamba. Ibishoboka ntabwo impyisi igira umuntu mu maso ariko ikibazo cyo muri iminsi abarokore babaye biracitse bandoze biracitse bandagiye umwana mushyireho ikiganza fata amazi yasengere uyamuhe wasamura umusengere biracitse hari umwana arwaye indwara y'umubiri utabashije kumusengera bidakunze mujyane kwa muganga amuvure ariko izi ndwara z'imyuka mwigira ubwoba murwanye Satani azagira gute mwegera Imana azagira gute iyo niyo prinsipe y'abana b'imana nta biracitse umuntu umwe yatubwiye ngo umuntu nakubwira ngo biracitse uzamubwire ngo yesu arahari arabidoda biracitse yesu arabidoda biracitse yesu arazagira gute arabidoda nta biracitse ku murokore kandi urugamba bwira abisirayeli bakomeze urugendo nta biracitse hari uri umwana w'imana warakijijwe warabatijwe amazi menshi umaze gusenga iminsi 21 nta kigutera ubwoba ugenda wemye nk'intare bibiri avuga ngo umukiranutsi arashira amanga nk'iki nk'intare ngo ariko umunyabyaha yirukanka nta kigize gute nta kimwirukankanye umuntu yakiranutse ashira amanga nk'intare kubera ko aratabaza mu ijuru bakagira gute bakumva marayika Mikayeli akaza n'inkota yaka iki umuriro aza n'inkota yaka umuriro akarwana ibyacu akagira gute akabihohoza Haleluya. Uyu munsi hari byari ubohoze mu izina rya Yesu. Ntagira ijambo rimanikiye ubusa, iri jambo rifite abo ritagetinga, iri jambo rifite abo rishaka, iri jambo rifite abo rihiga, iri jambo rifite abo biri bibi, icyo ari biri bucomokore, iri jambo rinafite icyo abo ari biri bucomeka aha. Harabi Imana iri bucomeka mu kazi uyu munsi. Harabi Imana iri bucomeka mu myanya myiza. Harabi Imana iri bucomeka ku bakomeye. Hari n'ibyo Imana iri gucomakoraho byakurushyaga
maze bikururuka bigize gute biruhije cyane bisanga amaze kwambuka inyanja imana ijya ibicomora urugamba yarwakomeye uwiteka yitamura mu nkingi y'igicaka rwanda wigira ubwoba rero haleluya haleluya wigira ubwoba shaka imana yawe hegera imana yawe tabaza imana yawe izera imana yawe hamagara imana yawe tabaza imana irahari tewe yeremiya we ntabaza ndagutabara kwereka ibikomeye uri utabasha kumenya yeremiya 33:3 ntabaza ndagutabara imana ngo itabaza iragutabara saba uzahabwa shaka uzabona komanga uzakingurirwa hari n'amahame y'imana tabaza gusa ba mu masengesho hamya uriwe abantu benshi rero impamvu imana igi twihakana nuko tuyihakana abantu benshi ba Kristo mu rusengero bagira nzi bakihakana imana umuntu yabwira ngo Yesu ashimwe na amahoro turakomeye Yesu ashimwe na amahoro murakomeye Yesu ni umukristo ihinda senga hamya nde hamya Yesu uri umukristo jambo ry'imana ryarambwiye ngo itabaza ntabwo wari kongeza ngo uritwikize intonga ngahubwo warishyira ku gitere kwegeka muri cyabari hehe mu mwijima wowe uritabaza umucyo w'imana nta waguhisha aho uri hose ujye uhamya nde ujye uhamya Yesu natangajwe n'umugabo umunyege pteje bundi maze iminsi kuwa kane no kuwa gatanu nari ndi mu mahugurwa yo kazi mahugurwa twakoraga hari hatumiwemo n'abantu b'abanyamahanga hazamo n'umunyamisiri umwe umuprofeseri wize cyane wa minoje noneho dukora amahugurwa tugeze hagati nko saa sita umunyegiputa aradushikeshe ati muceceke mbabwire ukajya n'ikintu kidasanzwe agiye gutanga nk'intekerezo kidasanzwe ati muceceke mbabwire turaceceka twese ati amasaha ngiye gusenga arageze munyihangane ndagiye arajyana ajya kugira gute ajya gusenga aradushishikesha twese twari abantu benshi abantu bagera kuri 500 aradushishikesha ajya gusenga imana ye uko si uguhamya umurokore wabikora naza muri ikiganza wabikora atabeshye washishikesha imbaga y'inama yakoranye irimo abantu bakomeye ngo nimuceceke mbabwire mwihangane ngiye kubanza gusenga imana muri mirakopuru cyacu dusenga saa 11 n'igice zirageze mwihangane maze ngiye gusenga umurokore wabikora atabeshye umutima watabeshye n'imana za muri ikiganza ntawe uhari igihe kirageze ngo duhamye abo turi iki abo turibona ibwo imana ikwishimira imana yihakanira kuyihakana ariko iyi namye ikunambaho ntabwo imana igisiga ntigikiranirwa ngo yibagirwe icyo yavuganye nawe ntigikiranirwa ngo yibagirwe umwana wawe nawe yari avuze ngo nari umusore none arashaje ngo ariko sindabona umukirano utaretswe cyangwa ngo urubyaro rwe rusabirize ibyo kurya ntibibaho urumva umunyegiputa usenga imana yo mu butaka kuburanga ku butaka akadutekesha nyiza ngo ngiye gusenga nimwihangane akagenda agaruka ati musubiremo ibyo mwavuze byabaye ngombwa kwa musubiramo da sinzi niba hano hari umutwari kumwe hari umuntu wari urimo amahugurwa arahaguruka neza aradukorana aragenda arasenga ahondagura umutwari ahuza amarangira agaruka gahunda zirakomeza ariko umuntu akora mbwira ngo Yesu ashimwe turakomeye cyane tumeze neza ese uyu mufiance ugiye gushaka arakijwe ingo arasenga arasenga nino udasenga abasenga aryango mbe ntibasenga abasenga nyingi ntibasenga abasenga ibindi bigirwa imana byose ntibasenga ni gute subira umuntu ngarasenga uzajye mu mutara wumve ni iwacu nta uramukanya na mahoro nta uramukanya mwiriwe mwaramuzi byararangiye imana ishimwe iyihe mana wamenye ari iyi yewe mwenye imana ishimwe ndababwira nti Yesu nashimwe cyane nimukajya mwemera munakwira imana cyangwa nangwa imana iyihe mana ushima suza ari iyi shaka ari imana y'abarangi shaka ari imana ya nyabingi shaka ari imana rurema nkwashi shaka ari imana bigize bite byande nimukajya mwemera munakwira imana ishimwe nangwa yishimye byose zitu Yesu nahimbazwa mutara ndabeshya ko mukamutara si imana ishimwe bose imana ishimwe nakana gato imana ishimwe nimukajya mwemera munakwira imana ishimwe byabwira ite Yesu nagira gute nahimbazwa hamya Yesu Imana basenga ntabwo yize. Hari imana zitwa barangiza bari mutara.
zimaze abana abana b'Imana. Ugende ukajya mu cyumba utakurikiranye utazi icyo ari cyo, bakakwambika ishapure, ukahasanga Bibiliya, ukahasanga ipendo, ukahasanga ingoma, ukahasanga abahimba zava ngo urerurera, nawe ugahimbaza ngo nageze mu nzu y'Imana. Haleluya, haleluya. Kumbe waguye mu gicumbi cy'abaranja abadayimoni batajya bava mu. Hamya Imana izaguhamiriza, hamya Imana izakubera Imana, mu gicuku cya nyuma izakurwanirira, ntabwo uzaburara, ntabwo uzakena, ntabwo uzinjiramo, uzahagarukira umuryango wa mabusa ariko ntuzinjiramo. Mu gicuku cya nyuma Imana igera gutejya yigaragaza. Hari abantu bajya gufungwa bagera ku muryango wa mabuso batisubirayo. Mu gicuku cya nyuma Imana irakora, ariko Imana ikora n'amamutima igiza gute iboneye. Aya mitima igiza gute nicyo ngiye gusorezaho. Yobu yaravuze mu bice bya 21 ngo ukiri mu isi ubufasha igihe mukiyemo mu ntama rugomba kurwana ugahangana. Hari umuntu urwana adafite igikoresho cyo kurwana? Nindi wese nabwiye ko nawe nkarwana ibifunsi. Ibifunsi binananyishyiraho imigeri. Imigeri yanze nkoresha inkoni, inkoni yanze nkoresha izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Dayimoni aratsindwa. Nujya kurwana nawe uzaba ufite icyo urwanisha. Ntabwo ari ukurwanisha ngo ndi umukristo gusa. Gusa dayimoni wambwira ngo ndi umukristo gusa, ibyo birahagije. Reka da! Ugomba kuba wibitseho ijambo, ugomba kuba wibitseho umutima ukiranutse, ugomba kuba wibitseho icyatumi cyawe utanga buri munsi ufite confidence, ugomba kuba wibitseho imirimo myiza izagukurikira. Nabasomye ijambo ry'Imana avuga ngo idini Imana yishimira abo twari kumwe mu gitondo ni idini isura imfubyi n'abapfakazi, ngo noneho ikaba itiyandurisha iby'isi. Iyo niyo dini Imana yemera. Ntabwo yemera Mirakopuru cyacu, ntabwo yemera ADP, ntabwo yemera Katolike. Yemera umuntu ukora imirimo myiza yo kubahisha Imana, hanyuma hejuru y'imirimo akagerekaho kutiyandurisha ibya hehe, kukubera kutari uwo mu isi. Uwo ni Imana igwanira mu gicuku cya nyuma. Uwo nguwo arazi Imana ishinga akavuga ati umwana wanjye aratabaje, have manuke. Niba nta nizera ko neza marayika wanjye Mikayeli ajyana inkoni, ajyana inkota, ajyana icumu ryaka umuriro, agenda arwanira abana banjye. Imana igira urwana rugamba, humura we gusa iyeze kiranuka. Nusambana kazi kwako Satani araguhamagara. Arababwiye akantu kene nta mana twari kumwe kwa kangahe. Yesu yeranyije mu Kristo ni wishushanya nk'ihene n'iki n'intama. Abo twari kumwe nababwiye ibizira by'ihene murabizi. Mbibasubiremo. Hari ihene yitonda. Hari ihene murizo wabiciye bugufi. Ntumeze gutya. Hari ihene waronga uruhande rw'inyuma ntijye kona. Hari ihene ihagaramwo bikanya ntibigira gutya. Hari ihene amatwi yawe ameze gutya. Yose ntameze gutya ashaka kumva bidakwiriye kumva. Hari ihene iceceka ntibirimo imememememe. Ariko intama umuntu uze wayo uranyorotse irikwije. Haleluya. Amatwi yawe yarapfutse ntishaka kumva ibizira. Barabibwira bati nugende ikagenda yirebera hasi kugira ngo itaza kureba iki ibizira. Niyo bagiye kuyibaga ntitaka. Iyo iri mu nzu ntabwo ushaka kumva imirindi yayo, ntabwo ari nk'ihene ibisa nk'iri mu ntozigira gutya. Yiciye ku murima iragenda, ntabwo igenda yona yona. Yesu yatugeranyije n'ihene n'iki yemwe n'intama. Ni mubi intama rero. Ni mubi iki? Intama, kuko Yesu ni umwungeri w'intama, ntabwo ari uw'ihene. Ni umwungeri w'iki Yesu? Siko Bibiliya itubwira? Hari ubwo itubwira ko ari umwungeri w'ihene se? Ni umwungeri w'intama Kristo. Ubu rero niba ushaka ko mu gicuku cya nyuma Imana izakwitamura mu nkingi y'igicu n'umuriro, w'intama. Niba ubwira ngo genda ugire gute? Niba ugiye Nyagatare wibwira abantu ngo uciyeho maze guca hegahini, niko ihene ikora. Ubugira ngo hajyamo umurima hari ikaba iragucitse, wahita gutse umujugujugu ikaba irasimbutse, niko ihene ikora. Yesu ni umwungeri w'ikiyemwe. Tube intama rero. Yesu abaha umugisha, Yesu abagire neza. Nagira nkwibutse ngo niba byagukomeranye umunsi Imana yaba irahari. Niba rwakomeye Uwiteka arahari. Hari ibyo ari bucomore
harahari bugucomeke haroherereza marika kugira inyuma kurwanirire haroherereza igihingi gitugutandukanye n'abanyegiputa harawe Yesu Kristo ari bugutereke gira kumwizera gira gukiranuka ubundi Yesu ni uwawe nawe uruwe Yesu abamucane muhaguruke dusenge.